reka tubasuhuze mwese abadukurikiye muri uyu mwanya, tubasabire umugisha w'Imana. Ni iby'igiciro gikomeye kuba turi kumwe muri uyu mwanya. Ni umwanya w'agaciro, uyu dukwiye kuwubaha. Hanyuma njye nitwa Ikuzo Emmy, ngira umugisha wo kubana namwe muri uyu mwanya. Turi ku binyamakuru bitandukanye kubera ko data yadutoranije uyu munsi kugira ngo tuganire iby'umumaro. Ntabwo biba byoroshye kwakira umushumba ubona yicaye imbere yawe, aba ari ikintu gikomeye. Ariko iyo uri mu mavuta y'umutambyi birangira ayo mavuta agusesekayeho akagera hasi. So ndashimira mwese abadukurikiye rero. Imana ibahe umugisha kubwo kureba iyi video. Ni ibintu bikomeye. Benshi bakunda kuza kuri social media baje muri entertainment kureba video za comedy kugira ngo baseke, kandi koko ni ngombwa. Abantu benshi bararushye, tunabareke baseke ni ngombwa, ariko hari bitwungura mu bugingo tuba dukeneye kugira ngo nabyo tubihe umwanya. Iyi ni message ishobora kukurera mu buryo bw'umwuka ikagukomeza. Hanyuma rero ni ngombwa ko nayo ireba. Imana iguha umugisha wowe uri kureba iyi video. Abadukurikiye muri mu bihugu by'amahanga, Imana ibahe umugisha. Niba muri mu gicamunsi, ubwo ni ku manywa, igicamunsi cyiza. Hanyuma niba ari mu gitondo, igitondo cyiza. Niba ari nimugoroba, ko natwe turi mu mugoroba mu Rwanda, mugire umugoroba mwiza. Imana ibahe umugisha. Dukora iki kiganiro yari amasaha y'umugoroba, ariko sinzi amasaha bakirebeyeho. Imana iguha umugisha rero. Hanyuma ndi kumwe n'umushumba ari buze gutangira twibwira. Hari abamubonye ari ubwa mbere, birumvikana bari buze gukenera kumenya amazina ye mbere yuko abahezagira. Nta kibazo rwose. Hanyuma abasanzwe mumubona mwebweho nta kibazo, ni wa wundi nyine n'ubusanzwe aza kenshi abazaniye iby'umumaro. Munyemere rero mbere yuko mwakira tubanze dusenge. Yego. Dusabe Imana kugira ngo ibane natwe muri iki kiganiro. Yego. Data, turagushimye ko uri umubyeyi w'umunyembabazi. Ntitugufata nka data, ahubwo uri data bwite, kuko twabonye impuhwe zawe, twabonye urukundo rwawe, kamere yawe ni imbabazi. Si uko twakiranutse, si uko twakoze imirimo iruta abandi bakoze kuba turiho, n'ubuntu bwawe tubikesha wowe, kuko niwe wabyemeye. Uhabwe icyubahiro kubw'uyu mwanya. Ikiganiro tugiye gukora twubwacu dushobora kwiyungura, ariko ntitwungura abandi. Kandi impamvu turi hano ni uko uduhaye message yo gusangiza abandi kugira ngo bunguke. Twe ntitwabishobora, ariko twe muri wowe tubasha kubikora, ko turi abana bawe watoranije kugira ngo uyu munsi tuzatange iby'umumaro. Gira umugisha rero wo kuba nicaye hano ndi kumwe n'umushumba watoranije kugira ngo agire message, ubutumwa aha abamukurikira kenshi. Ntabe we, abe we muri wowe kugira ngo umukoreshe iby'ubutwari. Isi yose ifite inzara, ifite inyota, kubera ko tugeze mu bihe bigoye, hari ibirangaza abantu byinshi. Uwo murongo niwo twanyuzemo natwe kugira ngo dutange ubutumwa dufite. Reka udushoboreshe, kuko twe ntitwakwishoboresha. Abadukurikiye bose muri uyu mwanya, uri kureba iyi video, umuhe umugisha. Kandi umwibutse ko bikwiriye ko ayisangiza abandi, kugira ngo ibyo nakoze nawe abikore, benshi babone ubutumwa bwiza. Icyubahiro kibi cyawe, kuko twemereye umwanya w'icyubahiro. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubyambaje. Amen. Amen. Mushumba, ndanezerewe. Nyemerera tubakire, nibwira abadukurikiye muri uyu mwanya. Murakoze cyane. Nitwa Jackie Mukabaramba Nirere, ndi umumama, ndubatse, mfite umutware n'abana 4 b'abahungu gusa. Nkaba nkora umurimo w'ubujyanama mu muryango, mu gice cy'umwuka, ubugingo n'umubiri. Nkaba nsengera i Masoro, ndi umukristo i Masoro. Ntabwo ndi umushumba nk'uko mwabyumvise, nuko ariko bikunda kuvugwa kubera umurimo dukora, ntacyo bidutwaye, ariko mu by'ukuri ndi umukristo i Masoro. I Masoro, bivuze i Masoro uvuze Restoration Church. Reka dusuze papa wacu Joshua. Yego, baradukurikira cyane. Imana imuhe umugisha na mami. Baradukurikira rwose, baradukurikira cyane. Bafite akazi katoroshye. Yego. Ariko bazicazwa ahantu hakomeye. Niyo mpamvu baba baratwohereje, kubera akazi kaba gakomeye. Baba baradusunitse nyine nk'abamisiyoneri, tumugende namwe mukore kugira ngo byihute. Barimo abantu badushyigikira. Uvuze ikintu gikomeye. Nigeze nsoma misiyoloji. Ndimo ndiga icyo gihe muri theology, nkunda misiyoloji. Yego. Nkurikije ukuntu aba bagabo bakoze. Yego. Ntawe uri bubahembe. Yego.
kenshi baravunitse barishwe baje mu mashyamba yo muri Afurika abandi bajya muri Aziya bagenda biyitirira amazina y'ibyo batari byo kugira ngo bajyane ubutumwa bwiza ariko uyu munsi twabumenye benshi usanga basa nyine bafata ibintu biri aho biciriritse batamye imbaraga. Ntabwo ari bo, ni ukubera iyo umuntu aguhaye pirate utabonye original biravuna cyane kugira ngo icyo kintu giha agaciro kacyo, ntabwo byoroha. Uyu munsi umuntu arakubwira ati mu by'ukuri hari uburyo ubutumwa buvuga kandi bw'ukuri ariko abantu bakabwakira bitari byo. Uku ndeba siko narindi, mfite ubuzima nabayemo ku buryo wabikompara n'ibyo uyu munsi ubona ugasanga ntabwo bihuye. Iyo ngiye kubwira umuntu ndamubwira dore Yesu yankuye ahangeza, uwo muntu mbwiye ahita atangira kwibaza ati noneho nanjye kanshaka Yesu azangeze hariya byakageze. Urumva mu ntumbero ye hagiyemo iterambere naho ubuzima bwa Jack bigeze. Bariya bakundaga Yesu biteguye kumupfira, atari ibyo bagiye kumukuraho, ari ukumusubiza icyubahiro gusa. Amen. Aya magambo azamukiye kuri iki twavugaga dushimira apotre tuvuga tuti bakoze umurimo ukomeye muri iki gihugu no hanze yacyo kandi nanone ntibacogoye. Iyo ubonye imbaraga bafite n'uburyo bakomeje gukora, ubona abantu bicaye hariya mu kibaya bari guhezagirwa n'amagambo meza bari kubaha, mpita mvuga nti izi nyenyeri aba bagabo bagiye kuzambara. Amen. Bigiye kutwinjiza mu kiganiro cy'uyu munsi, ikiganiro gifunguye. Narakijijwe ngirirwa ubuntu. Pasa, hari abadukurikiye ari ubwa mbere wenda bakubonye, dukeneye kumenya samari gato ko wakijijwe ryari, kubera iki wakijijwe? Nakijijwe ntabwo nzi igihe navukiye, ariko iyo bagereranya bambwira hagati y'imyaka 5, 6, 7. Ntabwo narenze aho, naho nakirijwe. Nakijijwe atari ku bushake bwanjye. Umupasiteri bita Ntayomba wa Healing Center aho twari dutuye nari akana gatoya arankanga, arambaza ngo wanga Yesu? Ndavuga intashwe. Uramukunda? Ngusengere? Mpita nkubita amavi hasi, ariko mu by'ukuri nkubita amavi hasi ngira ngo Ntayomba hejuru umuvi imbere. Nabonaga ari ikigabo kirekire, nkabona giteye ubwoba, nkabona bari bavuye mu masengesho bajyaga basenga yitwa Getsimani ahantu muri Mirembe za Uganda za Toro. Umva ndikiza nyine. Guhera icyo gihe Imana itangira kuvugana nanjye ikoresheje inyenyeri, ikoresheje ukwezi, ikoresheje umwijima, ikoresheje inka, ikoresheje ibihuru. Nje n'Imana dutangira ubwo. Ukiri umwana cyane rwose, utazi n'ibyo ari byo? Ntazi n'ibyo ari byo. Ku myaka 9 nari ndimo kuvuga ubutumwa mpagaze hejuru y'intebe, bantereka hejuru y'intebe. Ku myaka 10 nari ntangiye kujya rwose mbyinjiramo neza, ntangiye kwiza amasengesho y'iminsi 3-4. Ku myaka 11, 12 twari mu Rwanda, nibwo natangiye urusengero Cyonyo munsi y'igiti. Abasengeye munsi y'igiti ndi umupasiteri wanyu mwese. Haleluya. Wari gato? Nari gato icyo gihe, kandi urusengero rwari runini pe. Twari dufite urusengero rwiza rufite korali nziza, turamenya Imana tunezerewe munsi y'igiti. Ariko ubu rwarubatse ntabwo kiri munsi y'igiti. Yesu yagize neza. Kayiranga, hello. Abantu bazi nk'umuririmbyi bita Kayiranga, nawe yarahasengeye, akunda kuririmba za ndirimba. Bariya bose n'abandi benshi bari mu buyobozi butandukanye munsi y'igiti twahaboneye Imana. Ngiriye umugisha wo kubakira mufite amavuta menshi. Ubuhamya harunsabye. Nituza kuvuga umushumba uzi kuryemera kuko dufite fact. Nta kibazo, ntago nigeze njyana. Hanyuma uyu munsi bavuze icyaha, we nta cyaha sibye cy'inkomoko, ibyaha wigaraguye? Ibyaha by'abantu bita ibyaha ntabwo mu by'ukuri nabonye uburyo bwo kubyigaraguramo ayo mahirwe nangwa se ubwo experience, kuko sinzi, ntabwo nabyita amahirwe, ariko hari n'ibyo ngira ngo Bibiliya ivuga ko ubabariye byinshi nawe akunda cyane. So ayo byose nabibonye. Ariko icyaha cy'ubugome, icyaha cyo kugomera Imana, icyaha cyo kutumvira Imana, ndetse no mu gakiza burya ntibirangirira hanze. Icyaha cyo kundimbura ntabwo wenda nabugize iyi experience, ariko icyaha cyo kugomera Imana no kutumvira umwuka wera no kubaho ubuzima butomatanye n'Imana, ibyo nabaye nabyo kandi no mu gakiza. Uvuze ikintu gikomeye, uti nkiri umwana. Yego. Koko wafashwe uri muto. Wenda nanjye nzababwira ko nafashwe.
nanjye hari ukuntu naje gufatwa nshiduka bibaye. Hanyuma uyu munsi nirata ikintu gikomeye. Yego. Njya nkunda kubwira abantu ubu dusa n'abatarinjira nyirizina mu kiganiro kugira ngo n'abadukurikiye bamenye ngo ni bande tuganira. Ni byiza kuko buriya umukristo wuzuye ubuhamya arapfa. Kuko uyu munsi ningera mu kaga ntafite unkomeza waciye mu ibyo bihe biraza kugorana. Ku myaka yanjye 7 nari umwana nari ntangiye kwifatira imyanzuro. Namaze kuba umugabo. Nta mama uhari nkurikirana, nta papa uhari nkurikirana, ngomba kwipapa nk'imama. Ntago ndi kuvuga ubuhamya nonaha, ndashaka kubabwira uri muri nge. Ariko bwa buzima bwose kuko ndibuka turi abana ndi muto, urumva hatari papa hatari mama. Hari umumama twe turi kuganira ubushize ndamubwira ni mu bikomere nagize igikomere kinini nuko ntari ndiho nsangira, ntigeze mbona nsangira n'umubyeyi. Nuko kuva navuka nta muntu nigeze nsaba uruhushya. Natangiye gusaba uruhushya ndongoye mbaye umugabo. Sibyo? Ariko mbere nta mubyeyi wigeze anyaka birote. Nta ripoti yanjye nta muntu kuko nta unshinzwe. Ni nge ngenyine. Noneho nza kubitekereza, ndi gutekereza urukundo rw'Imana, ndicara ndamedita. Nibuka ukuntu yankujije. Nibuka ukuntu yangize mukuru. Ndavuga ninde wari kubasha kunyigisha Imana kuruta yo yanyigishije. Ibyo mbona byose uyu munsi ikiganiro turi gukora gisa naho ari experience tugiye gusangiza abantu mu byo tuba mu buzima bwa buri munsi na wa muryango twavuze tubarizwamo. Kuba warabyaye abahungu, undi yarabyaye abakobwa, tugomba kubategura bazavemo umuryango mwiza. Bitangira nonaha turi kubiganira ngiye nawe bataranabaho, natwe ubwacu tukiri bato. Pastor, uyu munsi ndashaka ngo uze kutwereka urugendo rwo kuba umaze gukizwa, noneho utangiye gusa n'ubuzima buri hanze. Ubwo buzima mvuga n'ubuye ni Pastor Jackie uri mu ishuri, ari kubyiruka n'abandi bakobwa bakabyirukana, akabona imyitwarire yabo akayikritika cyangwa ntayikritike. Arakijijwe, hari abandi badakijijwe. Babanye gute? Uwo mubano wabo abo bakijijwe n'abadakijijwe ni gute mubana uri umukobwa icyo gihe? Jewe nagize ubuzima bw'umwihariko, uretse ko n'ubu ngubu ari bwo buzima mbayeho. Ntabwo njya mvangura ibintu. Ngira ngo wabyumvise mvuga ibyo nkora mu muryango, navuze ngo nigisha umwuka, ubugingo n'umubiri. Bivuze ngo ni ikintu mbona nka package, ni ikintu kiri hamwe cyose uko kingana kigomba kuba supported, kigomba kwitabwaho. Rero no mu buzima bwanjye ndi ku ishuri mbana n'abandi baba mu Rwanda cyangwa mu mahanga, nakundaga Yesu kandi nabo nkabakunda. Urukundo banyeneyeho bakarubona, urugo nkunda Yesu narwo bakarubona. Nkabaho ubuzima rwose buri riyo buri nomo, nta gitangaza pe. Nabafashe mu biganza bavuye mu byaha, ndabasengera, ndabakunda, mbabwira ko Imana ibakunda. Nabanye nabo, hari uvuze ikintu numva biransikize, mpita nibuka umunyakanadakazi yari yagize ikibazo ku ishuri twariganaga. Noneho agira ikibazo ku ishuri, nyine kubera twari ku ishuri rya Bibiliya, ry'abantu biga ibintu by'Imana. Noneho we ashaka kunywa itabi, abibwira bagenzi be, baramubwira bati turakwirukana ku kigo, ibintu birakomera. Aravuga ati ariko mwana nyirukana munyirukane nyuma, ariko ubu ndashaka kunywa itabi. Baramubwira bati turarinywera, aha ntago biri buvemo. Ubwo ngubwo wisha aza yirukanka, aza kundirira, arambwira ati mwebwe, ati mu bintu by'Imana, ati biki n'ibiki, ati ujye wengeye gupfa, sirashaka iki, ati ndashaka kunywa itabi. Ndamuherekeza, mutwara ahantu, musohokana mu kigo, mutwara ahantu mu gashyamba, ndamubwira nti mwitabi.
anywa itabi rye rirarangira, afata irya kabiri ararinywa rirarangira, ati urakoze, arampobera cyane, aranshimira, turongera turagenda. Ndakomeza mba mu buzima bwo kumusengera n'iki. Uyu munsi yampaye ubuhamya ko ari umukozi w'Imana, yarakijijwe. Ariko mu bintu yambwiye yarambwiye ati niba hari ikintu cyankoze ku mutima ni ukubona ukuntu usenga n'ukuntu ukunda Imana ukicara ukandika nkanywa itabi. Pasa, reka uvuge urukundo rwa Kristo icyo bisobanuye. Uyu munsi reka mbivuge gutya, abantu benshi bize muri Sunday school bari kunyumva, babyirutse bababwira ngo Imana izaguhana kubera ko watukanye, Imana izaguhana kubera ko wibye, Imana izaguhana kubera ko wasuzuguye. Batinda kuki Imana izakorera abana babibashyira mu bwoko. Gutinda kubabwira ko Imana ari urukundo ngo anamwigishe. Mpuye n'umuntu ubiviva neza, turahuye byaro uyu munsi kubera iyo mpamvu. Uyu mwana kugira ngo bazamubwire urukundo rw'Imana aze kubitora biragoye. Uyu munsi umuntu uri mu cyaha kumuhindura ngo uvuze urukundo rwa Kristo birasaba kwisanisha nawe, nibwo uzamuhindura. Kuko nugenda umubwira kurimbuka n'uburyo Imana igiye kumurimbura, biragoye ko uyu muntu azahinduka. Nyumvira situation tubayemo muri iyi minsi, nyumvira inyigisho abantu benshi bakiriye byo kubereka ko Imana izabahana. Umbwira urukundo rw'Imana, nanjye ndabitekereza. None bibaze ngewe nta muvandimwe uhari, kuko ntawe, ndi ikinege, mama ntawe uhari, papa ntawe uhari, nta muntu n'umwe mwene wacu ndi kubona ushobora kusapotinga mu buzima ndimo ndabyirukiramo. Sibyo icya gihe none umunsi ndi umugabo, none ugiye kuza kunyigisha Imana y'ingome kandi ntarakiranutse n'umunsi wa rimwe y'ubwayo yarankujije. Iyo turimo turigisha abantu ibyaha, turi kubabwira ngo icyaha abatuwe ari icyaha akizi, Bibiliya ivuga ngo byose byarumvishwe, hasigaye kumva impanda. Niba hasigaye kumva impanda, abantu dufite uyu munsi baratinda ku cyaha kuruta uko bahindura icyaha. Kuko buriya ukunda papa wawe, sinzi wenda hari abagize amahirwe yo kubagira, ubizi ko papa hari ikintu yanga, ntago wagikora. For what? Ukunda papa. Niba nkunda Kristo, hari ibyo ndi bwirinde nkigomwa nkabyima kandi byari byiza, byari kunezeza kubwo gushaka kunezeza data rwa rukundo. Reka tuzagira umunsi w'ikiganiro cy'urukundo rw'Imana, kuko ndabona nirwo rurimo ruraturera uyu munsi. Ariko nyirizina uyu munsi nagira ngo tuze kugaruka kuri ya magambo wavuze akomeye, wubaka umuryango mu mubiri no mu bugingo. Pasa, uyu munsi iyo tuvuze itorero tuba tuvuze umuryango. Hanyuma uyu muryango tuvuga, ariko twibuke ko hari papa, hari mama, duhite tugaruka mu buzima busanzwe. Uyu munsi ndibuze guhera ku kibazo kibaza ngo ni iki cyatumye wemera gushingirwa, kurongorwa ngo w'umugore, wabitewe n'iki? Mbere yo kuza kudusangiza experience y'urukundo uburyo waruciyemo gato, kugira ngo twubahe ko abakobwa nabo abasore bitegura gushinga urugo. Icyatumye njya mu rugo ni uko mu by'ukuri urumva nakuze nzi neza akamaro k'urushako, ko narabibonaga narabyumvaga. Gusa akantu kabayemo gasa n'akari different, ni uko jyewe ku myaka 14, 15 gutyo nari naratangiye gusengera umugabo nzashaka tuzabana. Kuko urumva ku myaka 14 unakuye ko ntazigiye navukiye, ariko ndimo kugenda ngereranya. Ibyo ari byo byose, niba naratangiye kuba umushumba w'abantu mfite 11, nari mfitemo abashaka abagabo, nari mfitemo abafite ibibazo b'abapfakazi, nari mfitemo abo bose. Ikintu cy'umuryango nacyumvise ntaramenya icyo ari cyo, ariko aho mariye noneho kukimenya, mbona ko gikwiye gusengerwa. Muri icyo gihe ntangira gusenga, bwira Imana, Mana, sinzabona umugabo mbuza gukizwa, sinzabona umugabo mbuza kugukunda. Numvaga nyine hari ibintu, mbese Yesu mu by'ukuri tuvuze mu kuri gufatika, ngewe Yesu cyangwa se Imana ni papa, ni mama, ni masenge, ni byose. Ni byose. Imana kuri jyewe sinabona nuko nyisobanura, ni byose. Kugira ngo rero ntekereze ko nsabana n'umugabo agatandukira cya kintu nkunda cyane kuruta ibindi, ntabwo byari byoroshye. Ubwo rero urumva hamwe no kubisengera n'iki,
Imana nyine yaje kunyinjiza mu rushako ndaryoherwa. none se wumvaga ushaka kuba muri Amerika, wumvaga ushaka kuba i Kigali, wumvaga se ufite amafaranga menshi, wumvaga ibogari se, wumvaga uringaniye se? Umbajije ikibazo cyiza cyane. Nashakaga umugabo w'ibogari wiganye birimo neza, ntabwo nkunda bato rwose. Yesu abaho umugisha, murabizi ko dukundana, abo tuziranye nabo tutaziranye nta kibazo rwose, ariko uwanjye bwite yagombaga kuba ari yarakoze siporo zifatika, yagombaga kuba ari umuzungu, yagombaga kuba azampakeya zifatika, kuko jyewe nakuze papa wanjye afungura yarangiza akarenga isahane, hanyuma mama yabyara akamurunguruka ati niko ngo wabyaye Imana ishimwe, umwana bakazongera guhura ari mukuru, ari nyine aravuga ngo njyewe sinzigera, aho bimenyeye sinzigera ubwo rero nyine nakuze nifuza umuzungu, nifuza uwo muntu w'amakeya, nifuza umuntu w'ibigango, nifuza nsenga kandi ko atava mbese mu gice cy'umwuka ntazankure ku Mana, mu gice cy'ubugingo azampamakeya, mu gice cy'umubiri mva abariganje katajya nterura ibicu. Nshuti mwese mudukurikiye muri uyu mwanya, turi mu kiganiro kinejeje cyiza gishobora kugufasha nawe kugira ibyo uhitamo kandi ukabisaba kandi bigakunda. Buriyo dusabye turahabwa. Hanyuma nabwiraga bari abadukurikiye kugira ngo basabe. Yego. Uwaje gusaba niwe. Uwo naje gusaba, ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana iduha ibiruta cyane ibyo dusaba. Ufite amatsiko. Ufite amatsiko. Mu bya bindi byose nasengera, Imana yampaye ibiruta ibyo naba narigeze gusengera. Ukuntu byagenze, nagize fiancé w'umunyarwanda wo muri iki gihugu utarigeze anahava. Utari umuzungu? Oya se bite byawe uretse gato. Hanyuma ku bantu wenda batarumva ubwo buhamya, ndimo kwiga muri Amerika, nkunda umusore umeze kwa kundi nifuzaga. Uri muri Amerika? Umusore w'umuzungu, ucuranga gitari, muremure mwiza, ufite amafaranga, ndavuga ibishyimbo n'ibijumba bayinyakatse, ntawandoze cyonyo. Ndafata telefone ndamuhamagara, ndabwira nti nakunze umuntu kandi ndabona rwose ameze neza, ntimva. Uhamagara nde? Wari fiancé wanjye uri hano mu Rwanda. Nti rwose tubive uvunika, ibi bintu ntabwo bishoboka, reka uyu nguyu ndabona ari sawa. Nuko ndangije, ariko kuko nari mfite kaga principe ho kuvuga ngo mbaza Imana, ndagenda njya gusenga, njya kubaza Imana, Mana ndakwigiza mishurira. Hari ukuntu rero njya nyisirisimbaho nyine nkayizirikaho, rimwe na rimwe ntibigire ikimbwira, ariko kenshi icyo nayisabye irakinye, ibona ari igitwara nk'ubuzima bwanjye, mu by'ukuri kenshi ndakibona. Irangije nzanira hari utwambaraje tw'umukara twagiraga, sinzi ko mutwibuka, baciye inzanira nakadifunze neza, iranga ngo nimpitemo icyo nshaka, mpitamo yakado. Uri mwiyereko? Ndi mwiyereko, mpitamo yakado. Yambwira ngo fungura, funguye nsanga harimo ubusa. Ndapfundikira, fata cyagiye, yambwira ngo fata iyo shashi, ndagifata, funguye nsanga harimo gold. Muri kagasheje k'umukara? Yego. Jesus. Harimo gold. Nkireba gutya numva umutima urambwiye ngo uwo ni James. Uwo wasize Kigali? Uwo nasize Kigali. Cyare. Ndumiwe. Ngira ngo ku batabizi, iki ni igitabo nanditse cyitwa Izahabu Ihishe. Nibwo natangiye kujya mvuga ni wow, kumbi Imana ifite hidden gold, hari izahabu ihishe ibibikiye umuntu. Wasoma iki gitabo yazumva byinshi muri ibyo ngibyo. Naho rero nuko byagenze, ndayamanika, ndamuhamagara ndamubwira nti byarangiye kandi ndaje dukora ubukwe. Usanga atari yabivamo? Oya, ntabwo yari bivuyemo, nawe yari arimo gutakamba, yarabyumvaga ko byari bikomeye cyane, ahubwo nawe yari atavuga ati niba ari muri Amerika ndajyayo, ariko ntabwo biri bukunde. Twarakundanye uriya mutipe twarakundanye byatari. Rero urumva nuko Yesu abigenza neza. Wa musore nari n'aba attracted nawe, sinzi mu Kinyarwanda niba bivugika bite, yashatse umuntu twabanaga mu nzu, umukobwa twabanaga niwe yashatse. Nawe yari yagukunze se basi? Niba yarankunze ntabwo yari yarabimbwiye,
ni njyewe wabitekereje, we ntabyo yigeze ambwira pe, ariko nyine abazungu se wamenye ute ko yagukunze keretse wenda umwegereye, ariko ntabwo byarimo, kandi uburyo nari mfite feva ntabwo nari bumenye nkunda n'unyanga. Ariko mu by'ukuri ntabwo ariko byagenze, ntabyo yigeze ambwira, gusa njye nari nakumvise kinazeyo, you know. So naje rero kugaruka jyewe mbana n'uyu, nawe abana na wa wundi twabanaga mu cyumba. Wa mukobwa twabanaga mu cyumba aza kuza kunsura mu Rwanda, of course areba umugabo wanjye ndamugutuye. Areba amakeyama, areba iki, areba ibintu byose, arambwira ati neza niwe washatse umuzungu, ugiye mfite umunyarwanda cyangwa se undi munyafurika ntazi. Ati ninjye uteka breakfast nkamuzanira, none nzanze uwawe agutekera breakfast akakuzanira. Ati ninjye we wita ku bana, ati none we ntibanagukundira gufata ku bana. Ati ni umva bya bindi nasabye Imana yarabimpaye, ariko muri ya pochette y'umukara iryoshye imeze neza, izahabu ihishe ahantu hatazi. Nshuti abadukurikiye muri uyu mwanya, turifuza gutegura umuryango w'ejo hazaza, ariko mu buzima busanzwe, umuryango nyarwanda n'isosiyete, ariko unategura ubwami bw'Imana mu isi, kuko buriya biragoye kugira ngo umuntu abe mwiza mu bantu bamureba mu nzu y'Imana, ariko iyo byacitse byangiritse. Benshi arajya mu nzu y'Imana asa neza, physical appearance, wamureba ukabona ko ari mwiza, baparitse n'umugabo, ariko biracika. Uwo muryango ntituwushaka. Twifuza ko uhereye uyu munsi no mu gihe kizaza, niba hari icyo dukwiye gushyiramo imbaraga, natwe Imana izadushoboza. Buri Imana izakubaza ibyo yaguhaye, ibyo itaguhaye ntabwo izabikubaza. Niba iduhaye kamera, ikaduha stage nziza, ikaduha amatara meza ngo twicare tuganire, ikaguha ubwenge bwo kwandika iki gitabo, iguhaye ibintu byo guhisi. Impamvu none twicaye public, ntabwo twaje kwimurika n'ibindi, ni kugira ngo tuvuge iby'Imana ishaka mu bantu, kuko rwa rukundo twavugaga kare tuzagarukaho, tuzabishakira umwanya turuvuge, turire. Niba hari ikintu gikomeye umugore wanjye anzi, ni uko azi ngo iyo natekereje kuri rwa rukundo, ubwo ntabwo mba nkiri umugabo muri bimwe bisanzwe, ndarira kuruta uko umwana yarira, kubera iki ndimo ndaviva rwa rukundo. So uyu muryango turimo turategura, twari tujije kuri experience gato kugira ngo usangize b'abakobwa ubuzima warimo. Wari muri Amerika, wari kwiga muri Amerika, uyu munsi dufite abana i Kigali b'abakobwa, kurya ni danje. Kankoresha ya mvugo y'iki gihe kujya nisanishe n'abayivuga. Kurya ni danje, nta gikwe, nta myaka 100, nta buzima, kubera ko nta kintu gihari. Kubona amavuta yo kwisiga ni intambara, kugira ngo abone transport ni umugabo umucisha ku ruhande. Aba benshi tubafite mu nzu yitiriwe izina ry'Imana, tubana nabo buri munsi, kandi arifuza kuzagira urugo, kandi akeneye na twatundi. Ese Jackie, ni iki bano bakobwa bari bukore? Kuko rimwe na rimwe ari uko tubwira umuntu ngo wihangane, ariko umuntu uri kwihanganisha ni umuntu utaragera no ku rugero we wari ufite. Jackie, inzara yigeze indya njya kuri Gatitaka hafi ya hano World Division ikorera. Mpagarara ku biti bihari ndi Gatitaka, wa muswa wubaka ku ntuza. My friend, nari nshonje, sukunda inzara iryana. Mpura n'umuntu ntabivuga izina kuko ari gukorera iki kiganiro, nubwo akuze. Icyo gihe ndibuka ko ipura y'ibiryo Kacyiru muri quartier aho byari 70, 150 nibyo byinshi biri agafiriti. Musaba 100 arari inyuma kwe mayibo ngo wihangane. Twaje guhura n'abaye umugabo, mbona ikiniga kiramufasha. None mita nsa n'ugiye kumutera ngo dusubire muri Asiya cyagiye, sanga niyari. Mita niga ikintu gikomeye, kubwira umuntu ngo ihangane. Ndi munsi gurira ijambo ikibazo nshaka kubaza. Kubwira umuntu ngo ihangane, yaburaye, ashonje, nta kintu umuhaye. Nibwo buzima abakobwa benshi dufite muri Kigali babayeho. Ubuzima burabakomereye,
kandi yagushaka kuba umukobwa utegura urugo rwe ruzaza. Jackie, mbwira amagambo uri bumubwire kandi ari bumukomeze aramutegura kuba umugore. Amagambo nshobora kukubwira mu by'ukuri ntabwo nzi ko iyo ashobora kugufasha bihagije, ariko ndatekereza yuko Imana yayakoresha mu buryo bwayo ikagufasha. Aho nababwiye Cyonyo nari ndi murimo w'Imana, iwacu twabaga mu nzu y'ibyondo isakaje ibyatsi nubakanye na mama, kubera ko papa yarwaraga cyane, yarwaraga igifu cyane. Ngira ngo nabyigishijeho ubushize, iyo abantu babanye na data hitwa za Nshongerezi n'ahandi bakambona batinya kumbwira ngo gira so, kuko bumvaga ko agomba kuba yarapfuye. Ubwo buzima rero, kuko nari umwana wa kabiri kuri mama, ndakana katoya gutyo, nubwo nari ndi muri ibyo, ariko mama ninjye yari afite agomba kubwira ngo dufatanye dukore. Nka turubondo dushyira ibyondo mu nzu, turasakara, ubwo buzima mbubamo. Naje kuza i Kigali, Imana mu by'ukuri mbwiye ko ariho nje gukora umurimo w'Imana, nza nkurikiye ijwi ry'Imana gusa, iyo yindi paje. Ariko icyo nshaka kuvuga, nzi inzara nzi kuburara, nzi gucukura ibijumba biteze. Ongeraho ngo ndi umukobwa. Ibijumba ukibitera ugahita ubikurikira, ugahita nyine nyuma bya bindi biba biteze imigozi itarera. Ubuzima bugoye, ubuzima bwo kuza i Kigali utazi ngo ugiye hehe, ubuzima bwo kwambara ubusa ndabuzi. Ubwo inyuma yanjye hari utundi twana turi 7. Ni ukuvuga ngo ninjye wari byose, ninjye wari mama, ninjye wari papa wa mama, ninjye wari papa wa papa, ninjye wagomba kureba ko abo bana biga, ninjye wagomba kumenya ko byagenze gute. Nategeshaga igihumbi. Ni ukuvuga ngo nabo baga muri PEFA, abo mu rusengero rwa PEFA barankurikiye barabyumva, bakanyohereza kuvuga ubutumwa i Kibungo, i Nyamyumba, nkagenda nkatangira urusengero, nkamara y'ukwezi, nkajya i Kibungo, nkajya i Butare, nagiye ahantu henshi. Namara amezi 6 nkagaruka i Gikondo muri PEFA. Pasiteri icyo gihe akiriho, Pastor Ngondo Jean Marie Vianney, umubyeyi mwiza, akampa 3,000, igihumbi kinjyana n'ikizangarura n'icyo nzanywa mu nzira. Nkafata igihumbi njyanye n'ikiri bungarura, ikindi nkagisigira mama. Wakwibaza ngo ko taxi nayiguraga ryari? Ese umusatsi easy life. Ariko sinigeze nemera kwiyandarika. Ntabwo icyo isi ishaka kukugira cyo wakwemera kuba cyo. Hari icyo Imana yakuvuzeho, habe n'ubwo wakukumba cyangwa wakomba ubutaka nk'uko babivugaga, ukifuza kurya umukungugu, ariko hari icyo Imana yakuvuzeho. Satani ari inyuma y'ibitubaho, abwira abana b'abakobwa ngo ntacyo waba cyo. Reba ko wabona icyo urya none, reba icyagufasha none aha. Ariko ibyo byose nibishaka kukoreka ngo ejo hawe heza utazigera uhabona. Ariko siko Imana yaturemye, sinacyo cyifuzo yari ifite. Ntabwo Imana yigeze yishimira ko utabona ibiganza bya papa na mama ngo baguhobere, ngo bakubwire ngo turagukunda, ngo uyu munsi n'ubu umugabo urimo gutanga ikiganiro bavuga ngo we are proud of you. Ntabwo ari amahitamo y'Imana, si n'amahitamo yawe, ni isi yahisemo kuzinuka Imana igahitamo inzira zayo, ingaruka zose zikatugeraho. Ariko twebwe dufite ijambo rya nyuma. Haleluya, ryahanuwe. Dufite ijambo rya nyuma. Ukavuga ku buzima bwawe, ukavuga ngo twumvikane, n'ubwo ndimo gupfa ntabwo nzaguma ahangaha, hari ikintu nzongera nkabaho. Ntabwo wabura gufata ukuboko. Ikibazo ni kimwe gusa, urashaka gufatwa ukuboko n'ufite ijipe, urashaka gufatwa ukuboko n'ubona ugaragara, ariko mayibobo umuferege yagufata ukuboko. Imana ifite amaboko yayo akomeye. Muri mayibobo harya zirahari. Haleluya. Nigeze kuba mbuze itike hano ku Giporoso, umwana arajyaga ngirira neza, arambwira ngo wampaye, ndamubwira ngo nashiriwe, dore nta n'itike mfite. Mayi cyari gifite kirayampa ndatega.
ko Imana itakunyuza uko waba umeze uko ariko kose. Muhumure ntabwo mupfa, ni ibikangisho gusa, ariko urwane ushaka bagufasha, ushaka inama nzima, ushaka hakugirira neza, no matter what. Amen. Naje kurira indege sha. Pasa uretse gato, urira indege wumva uhagurutse i Kigali ugiye muri Amerika, nyemerera mbikubaza. Oya nta kibazo, jewe bazi gishaka. Ni uruhe ruhare rwawe muri icyo gikorwa cyo guturavinga ukagenda? Uruhare rwanjye, munsi y'igiti rimwe narebye indege itambutse ndavuga ngo kandi nzakugura. Ariko ndibuka ko twabwiriwe ntabwo twariye. Ariko ndebye indege ndavuga ngo nzakugura. Irengura y'ibibwira. Ndayibibwira. Kandi irabyumva. Imana yarabyumvise. Imana yarabyumvise, niba naza atari nanjye uzayigura umwana wanjye cyangwa ariko icyo nzi cyo mva birahari. Ariko Imana yazi kubikora, ikora ibitangaza, na applying ishuri nk'uko abandi baplayingaga, urumva n'inzira ndende byanyuzemo, ariko mu by'ukuri igihe cyo kwa applyinga ngira kwizera numva ngomba kwa applyinga, mbona mbaye accept, ndakiriwe, ndemewe, ndangije nyine nkora ibyo bagomba gukora byose, ariko maze kubona passport nayo hawe na data wacu. Nagiye gushaka data wacu, najyaga numva bajya bakubwira nk'umuntu we ntabwo mbizi ko hari igihe bakubwira ngo hari mwana wanyu w'umukire ukajya umenya ariko utaraje nawe umuranye nawe bukeye rero naje ariko nubwo najya njya kuwo mukire wajyayo. So nagiye amahirwe rero kuko arabyumva ibya passport, ko yumvaga ibintu byo kwiga arayimpa. Ubusirimu bwo yarabwumvaga? Iby'ubusirimu byo yarabyumvaga cyane. Ibyo kwiga uretse ko nta n'ibyo atumvaga, ntabyo nzatumvaga, ariko ntabwo nari ndi kuri we cyane, nta nubwo ari ngombwa, yari ngombwa rwose mu by'ukuri. Kuba yangirira neza n'ubuntu bw'Imana. Ntabwo abo mu muryango wawe bose bagushinzwe, cyane cyane iyo batari na close, hari ibintu tugenda dusambira ngo ni uncle, ngo ni iki, ugasanga ni koko ni uncle. Nje nabikorewe na data wacu, sogokuru wanjye avukana, navuga ngo basangiye sogokuru. Ise wa papa na se baravukana. Ntabwo ari ibintu rero byo kuza kwirukanka ngo uragiso, ariko narabikoze, Imana irabikoresha impereza iyo passport. Hanyuma ndangije nizera kugenda. Icyo gihe nabwo ko nari mfite fiyanse, akajya mbwira ati ibitangaza ubu urumva rero uzajya muri Amerika utagira itike, utagira iki, tukabiseka nyine, ariko ndakomeza ndasenga. Imana rero yaje kubikora, ikoresha abantu bari banzi, barambwira bati urira indege rero natwohereje amafaranga udusange Hong Kong, hanyuma ibindi byose turabyitaho. Barambonye baraturika baraseka, none se ntugira imyenda y'ubukonje, ntujya usuje kugira uti? Ndabwira nuretse n'ibyo ndashonje. Bati se mu ndege ntabwo babagaburiye? Ntinanze kubifata ngo ntaburi icyo nishyura. Nanze kubifata ngo ntaburi icyo, urabyumva nawe. Nuko aho ngaho rero Imana yarahaneteshejeje, nuko njya kwiga. Nageze muri Amerika, abo twabanaga mu mazu bakajya bangira bati uri umwana w'umwami aho uva, kubera ibintu nari mfite byari biteye ubwoba. Imana yari yankavarinze. Turi mu kiganiro gikomeye. Pasa, umaze gukora ubukwe, ubanye n'umugabo. Yego. Ikintu cyagukomereye ni iki kimara kugera mu rugo? Warubaye mu buzima bw'abakobwa bwa bundi bwose, Imana ihinduye amateka, ibintu bitangiye kugenda neza, biri kujya mu buryo. Ariko ndivuze kugira aka kabazo. Nta kibazo. Umaze kugera mu rugo, umaze gusanga umugabo, yego, ubuzima burahindutse. Ni iki cyagukomereye? Ikintu cyankomereye nuko nabaye nkaho ngiye gusubira mu buzima nari ndimo, kuko Imana yahise dusubiza mu muhamagaro twembi. Noneho duhita dutangira kongera kandi kubaka ubuzima bw'umuhamagaro, nyine urabyumva, kwita ku miryango, dutangira kujya mu mfubyi, mu bana badafite uko biga, mu bapfakazi, mu biki, ibyo twari dufite turabishoramo, dusigariraho. Nongeye guhangana na situation y'ubuzima, niyo numva cyampagize. Naho ubundi umugabo nashatse yari inshuti, ni inshuti yanjye, n'uyu munsi ni inshuti yanjye, ku buryo njyewe ntago mbizi, ntaba nkubeshye, ngize ibyo ndema, ngize ibyo ndema, naba nkubeshye.
nanjye naratunguwe. Umugabo wanjye ntungura buri munsi. buri munsi aba mushya Buri munsi aba mushya. Ubu reba narahetswe umugongo kandi nkuze banekeye breakfast ngira ngo njye mbivuga murabizi kugeza uyu munsi mva mu burira ari uko maze gufata breakfast barayinzanira buri munsi ntumva ibintu n'uburyohe ntago nemerewe kubyara ariko uruhinja sindukoraho kugeza rugejeje amezi 3 niho uba ugomba kubyuka kama nkonsa agasubiza yagahindura amapamparere mbese ndaryoshye so ndashima Yesu pe aho rwose yarakivivuye ako niko turi buze kwibanaho tugasorezeho. hari abakobwa bagenzi bawe bashatse baje kukuganiriza nyuma bakakubwira bari gucamo duhereye kuri wa wundi uri muri Amerika wabonye washakanye na wa wundi nyuma baza kugusangiza ibibazo by'ubuzima bari guhura nabyo wababwiye gute? Urumva jewe akazi kanjye ka buri munsi kangaburira mu by'ukuri n'ubujyanama nizi bujyanama mba mu bujyanama rero ibyo kubabwira urumva ni byinshi ni kuvuga ko ntafite ikibazo cy'urushako ntibimbuza kumenya ko hari ibibazo by'urushako. Ubimenya gute? narabyize nabanye n'abantu babiciyemo n'abakibicamo uyu munsi mfite benshi ku munsi hano kuwa 2 no kuwa 3 no kuwa 4 nakira abakobwa nakira abagore nakira abantu batandukanye bafite ibibazo bitandukanye nakira abagabo nakira couples iyo ari couple mfatanya n'umugabo wanjye ko twariganye ibyo bintu kandi turabikunda kugira inama ingo tukabona umuntu warugiye gusenya rugiye rwongera ukubakwa cyangwa se wumva atazigera ashaka Imana ibimusubijemo cyangwa se wahohotewe yo mu gikomere cyangwa wabayeho yumva nta rukundo rubaho kubera uko kurubura amenye ko hari umuntu umukunda kuri iyi si kurenza cyangwa se Imana imukunda kurenza akongera agasanwa akongera akabaho akitsa umutima biraduhagije. Abadukurikiye muri uyu mwanya ushobora kujya muri comment washaka kugira ikibazo ubaza ukamubaza nushaka umuhamagare turaguha nimero ze umuhamagare muvugane hari byinshi yagufasha. Hanyuma ugendeye kuri aka kazi mukora katoroshye koko se ubona umuryango nyarwanda cyangwa n'isi muri rusange kandi ari wowe wakabaye uva mu muryango w'Imana dushaka kurema uyu munsi ndetse ugakomeza kugeza wa munsi ese koko uyu muryango uri mu murongo nyawo cyangwa ukurikije abo wakira nawe isi iri kugana urabona umuryango uri gupfa? Ubibona gute wowe ugendeye ku mibare ukora ukurikije abo wakira no kubona umuryango wose muri rusange? Kono kuri umuryango w'Imana yaremye warahungabanye ngira ngo ni ibintu twese tuzi guhera ku gihe cya Adamu na Eva. Umuryango warahungabanye, umuryango wakozwemo, umuryango waratewe, umuryango wasahuwe ikintu cy'akamaro, umuryango wakuwemo ishusho y'Imana ku buryo umugore arireba akabona ni ikindi, umugabo afite ibyo yabwiwe nawe ni ikindi, ishusho y'Imana ntikiri hagati mu muryango. Igihe cyose ishusho y'Imana itari hagati mu muryango umuntu wese areba mugenzi we akamwikangamo ingagi undi akamwikangamo impyisi undi akamwika kuko uwo basa nawe ntibakimufite. Rero igihe cyose umuryango udafite iyo shusho udasa n'Imana izo ntambara zirahari ariko hari ibyiringiro. Nicyo cyazanye Yesu. Amen. Yesu yaje kugira ngo uyu muryango awusubize ishusho. Amen. Umuntu niyizera Yesu yongere agarukane ya shusho y'umuryango. Yongere agira umuryango mwiza, yongere abeho asanwe, yongere yirebe yikunde. Ari byo nyine ngira ngo no muri icyo gitabo bazasangamo uburyo bwo kwikunda ukongera ukireba ukavuga uti uzi ko nsa na papa. Uzi ko ikibazo cyanjye atari aya mazuru uzi ko kuba ndagace bidahagije, uzi ko nsa na papa. Ukongera ukisiga, ukongera ukipudura, ukongera ukaberwa, ukongera ukagenda demarche nziza, umva ukongera ukaba umuntu na mugenzi wawe kuko umureba uko nguko itureba ari umuntu mwiza yakosa ukabona ni ibibazo yagize kuko nawe ukosa ariko ubuzima bugakomeza. Ntibivuze ko umuryango uri kumwe n'Imana udahungabana cyangwa udahura n'ibibazo ariko kubisana biroroha kuko hagati yabo hari Imana. Ibahuza, ibagarura, ibegeranya ibintu nk'ibyo byose. So umuryango rero uyu munsi urahungabanye urababaye kuko wimuye icyari ngombwa. Ariko ntibivuga ko hatari ibyiringiro ko wakongera ukinika. Umuryango wawe guhera ku muntu umwe iyo tubivuga hano turavuga ngo ntabwo turimo kwigisha imiryango, turavuga ngo wowe
umumama wowe umwe, umupapa wowe umwe, kwa kundi tuvuga ngo ariko njyewe unakiza n'umuryango wanjye, umugabo wanjye kadahari, kwanywa inzoga kwa, aho kugira ngo umuryango ubure babiri, wowe umwe wahagarara. Yes. Abana aho kugira ngo babure papa na mama, basigara na mama, at least basigara na papa, ntibirangire. Umuryango umwanzi ntawurimbure. Impamvu abikora arabizi ko narimbura umuryango arimbuye itorero, arimbuye igihugu, afite ibanga. Nicyo kiri bikoresha mukabona umuryango umeze gutya. Mvuga umuryango wanjye, navuga ubwiza bwayo ukabona ntago birimo kuza, ariko se ngo hari abantu bumva, ariko wavuga uti ufite umuryango muto, umugabo yankubise bati nibyo, bati ukabona byo bifite birumvikanye, ariko wavuga uti umugabo arankunda agira gutyo, ukabona nyine nabyo ntago birimo kumvikana neza. Hari abantu bari kubikritika, abantu bamenyereye ibibi, barashaka ibibi, bazi ibibi, babayeho mu bibi, ariko hari Imana y'ibyiza, hari umuryango muzima, hari uwo wakwireferaho, hari uwo habaho umuryango mwiza urahari. Habwa Imana igikora ubusa, nta nibwo icyo yagambiriye izananirwa kugisoza, umuryango wayo izawutura. Tubihuje abagore benshi badukurikiye cyangwa se abagabo benshi bamenyereye kuba muri rwa rugo rw'amahane n'amatiku, wenda umunezero ukaba muke, cyangwa se nabo barawugira ariko ni muke. Turi buze kubihuza na ba bantu batarumva neza urukundo rw'Imana ngo barufiringe, babaho bameze nka kamirifu. Urumva igiswahili, barababaye kwa, barababaye, bashinze iryinyo ku rindi. Abaho ku Mana yashinze iryinyo ku rindi, ngo reka tuyinambeho shango nuko nta kundi, sibyo? Hanyuma n'uyu yubatse urugo, nta kundi sinatahana banjye, ariko arashinga iryinyo ku rindi. Noneho yabona turimo turavuga umunezero dufite. Njya nkunda kubwira abantu, urumva umugore niwe wabaye mama, yego, ndamuruta, namuzanye ari muto ariko ni mama, yego, sibyo? Nahoze ntekereza amakosa akomeye, ikosa nakoze mu buzima ryamukomereye, nuko bwa buzima bwanjye bwo kubaho niyobora freedom, tumaze kubana ntago nahise numva ko hari ikiri buhinduke. Narigenderaga nkaza igihe nshakiye n'ubundi, agashobora nta gihinduka, ariko biramukomerera. Impamvu yatumye mbihindura maze kubimenya ni iki? Uko ari mama, sibyo? Nta nubwo byankomereye. Nshobora kubibwira umuntu agahita avuga ati ni umurengosha, abagore urabazi, azaguhinduka, ariko sibyo. Uyu munsi uri kuduha experience y'imyaka mumaranye n'abana mwabyaye. Ndibuze kwinjira muri cya kibazo, nshaka nanone mwabyaye abahungu bangahe? Bane. Nta mukobwa mufite. Mami, uyu munsi nta bantu bafitanye amakimbirane mu rugo kubera ko babyaye igitsina kimwe? Birahari, hari n'abajya badusanga mu by'ukuri, barahari, ni ibintu bihari rwose. None si yakabaye impamvu ituma abantu bashwana? Ntabwo, nta mpamvu ihari yo gutuma abantu bashwana. Impamvu zihari ni izituma abantu bagira amakimbirane, ariko si impamvu zihagije zo kutayakemura. Ni ibintu bisanzwe ko umuntu yakumva kubera iki se mbyaye abahungu gusa, ariko igitangaza usanga ari abagabo babivuga. Ninde utanga igitsina? N'umugabo. Ugasanga ni ibintu, ni nabo bazanye bifu, urumva ko ibintu biri hano muri mind bidafite nawe uri rwose, biri buze kudushwanisha ku busa gusa, rwose biri buze kudushwanisha ku busa gusa. Ariko nyamara umwana n'umwana nyine, umwana n'umwana. Nkanjye nkunda umukobwa, nanakubwira ibyiza by'umukobwa, nicyo nkundira umukobwa, kandi nta mukobwa mfite, ndacyamusaba Imana, nimubona nzashima, ninamubona nyuzwe nabi Imana yampaye, bazambera umugisha n'ukuri, bazanzanira abakobwa. Bariya abahungu banjye 4 bafite abakobwa 4 bazanzanira, abari abakobwa banjye 4 bana. Urumva ko mfite abana 8. Yes. Urabona ukuntu nkomeye. Uko buri muhungu azazana umukobwa. Buri muhungu azazana umukobwa. Abakobwa bawe. Abakobwa banjye. Kandi ndakubwiza ukuri ko wabishatse, hari tubazo tujya tubamo, turabyemera ko izo reality zirashoboka kwa ngo twe kubivuga mu kirere gusa, ariko Imana ikigira ukuntu ibigenza. Iyo dusoma Bibiliya tukava Rusi na Naomi, ntabwo Rusi yari umukobwa wa Naomi, ntabwo yari umukazana we, yamubereye umwana, yamubereye umwana bikomeye, kugeza ubwo amugaruye waba mukiza inzara, undi nawe amwigisha gutereta ubuzima. Tumufite amateka meza menshi cyane. Rusi yavuye umuntu ukomeye.
ukomeye nyirabukwe amwigisha gutereta aramubwira ati mani uri ngureka nkwe tereta kandi birakunda birakunda nyine bivamo iyi Imana yaguhaye ukanyurwa ugashima ukavuga uti niba mbonye Mana ushimwe kandi ushimwe n'ibindi biri ariko uzi ko tudafite n'impamvu uribaza ubu mvuze induru hejuru y'abahungu bane hari umuntu umaze imyaka 20 yarabuze akana hari ubyara bapfa hari winda zivamo turinda shima Imana tubabarira tugana ku musozo w'ikiganiro cy'uyu munsi kuko bwakwira bugacya ibi kuvamo usibye nawe ari kudukurikira nanjye ndumva nshaka gukomeza kubyumva n'ubutaha tuzagaruka hari ikiganiro mva nshaka ko tuzakora ngo gukunda Imana udashingiye ku byo yaguhaye cyane rwose kubera ko yakwimye urubyaro uyiveho kubera ko yaguhaye igitsina kimwe uyiveho reka dusubire inyuma gato kuri bya bibazo bibiri nshaka ko tuza gusorezaho ukiri umukobwa urimo urarambagizwa hari abakobwa badukurikiye yego nta kibazo we na fiance kandi ubaye no muri Amerika ubaye umusirimu birumvikana hari urwego ugezeho boyfriend girlfriend imibanire ya boyfriend na girlfriend bitegura kuzubaka abari umukristo abadakijijwe biramureba ariko bose bafite umubiri wabyitwayemo gute tubisangize ku bana bakobwa experience gusura boyfriend mukarara kazagenda ejo okay ntacyo bitwaye no busirimu cyangwa se ni civilize nagakiza n'ibindi duhuza ubu buzima bwo gutegura urugo rw'ejo tugiye gushaka ariko twabanje gukundana before ndetse turimo turanaganira tugahura nk'abantu bazabana twebwe nk'abajyanama n'ingaruka bishobora kugira nk'abajyanama twemera ko umuntu akwiye gutangira kuri girlfriend twebwe mvuze nk'abajyanama noneho rwose twemera ko umuntu akwiye kugira girlfriend bagakundana cyangwa se umukobwa w'inshuti cyangwa boyfriend bagakundana igihe kikagera bakagira fiançaye igihe kikagera bakagira ubukwe izo nzego zose turazemera ko ni nziza ni ibintu byose ibintu by'urugo ntabwo ari cyo kintu cyonyine cyo guhuruduka ngo wikubitemo byose ni process so ugomba kubanza ukabana n'uwo muntu ukatekereza neza se koko niba ari we hanyuma ukiyemeza hanyuma wamara kwiyemeza noneho mukabana ibyo bidutwara he urukundo ni iki urukundo ni amahitamo biri muri girlfriend situation igihe cya girlfriend tugahita twinjira umaze guhitamo noneho utuvuge ko umaze gukora choice byarangiye noneho ukavuga ati ndiyemeje gakora commitment ukavuga ati ndiyemeje noneho ugahandi kuri fiançaye ndumva niyemeje uyu ni we wenyine ugahita ujya kuri stage ya gatatu yo kuvuga ngo niteguye gutanga ikiguzi sacrifice niteguye gutanga ikiguzi kuri uyu muntu nzabana nawe bya burundu ubwo wamaze kugera muri marriage izi steps zose zagombye kuba zifite icyo gitekerezo inyuma igihe ugiye guhitamo girlfriend so icyo nshaka kuvuga ni iki girlfriend ntabwo ari agapira bakina ngo bakareke bakina kandi uyu muntu afite umutima wawukomeretsa wamwangiza wamuviyora hari ibintu wakora hano ukaba wisha umuntu ntabwo ari byiza nuvuga ngo inama tujya nujya gutekereza ko ukeneye hano girlfriend banza utere ijisho cyane kuri destination aho ugana ese uyu muntu yambera umugore ese uyu muntu yambera umugabo ndumva ari byo noneho ubwo ari byo reka dutangire hano tugende tubana tumenyerana tuganire menye uwo ari we mfata icyemezo hanyuma nitange burundu tubane ariko ibisa no kuroza no gusogongera gusa ujugunya uca ururabo rwose ugenda utatanya imbaraga hahandi ushona uri kwica umuntu hanyuma hano wahagera muri fiançaye naho ukabyinagira uko wiboneye mbese agaciro k'urushako ntagahari abantu mu by'ukuri niba ukurikiye bitaye ku birori kuruta urushako ariko mu by'ukuri ntabwo ari byo ntabwo ari uburori nta nubwo ari ukunezeza umubiri nk'uko babivuze ngo bakararana ngo ni ukuvuga ngo si uguhaza irari ryabo ni tageti y'umugambi w'Imana yateguye kuva kera igihe witeguye kuyijyamo tangirira hano ariko warebye iyo ujya
uvuga uti Mana tujyane hanyuma ariko uru rugendo rugende nimbona byanze nzareba uyu mukobwa mu maso mubwire ngo nari nagukunze hari ukuntu ariko ndabona bitari bukunde umbabarire kuba narataye igihe umbabarire mu cyubahiro usiga umwubashye we kugenda umutaranga uvuga ngo kari agakobwa ngo birangewe ngo uriya muhungu dutana hanze dushwanyaguzanya abantu Imana yaremye. Mwibuke ko uwo nguwo urimo kureba ukamuharamba ukamuta hanze aremye mu ishusho y'Imana. Iyo se amurebye mu ijuru amwita my daughter, my son. Ndakwishimira. Wow. Erega wibuke ko n'ejo wamwitaga Hani sweetheart. None hiyongeyeho ibindi kandi. Cyane rwose wenda abantu barahinduka ariko mujye mwibuka ko iyi mari ifite nyirayo. Iyi mari ifite nyirayo. Uwo mugore ufata ugutyo uko wiboneye uwo mugabo ufata ugutyo afite nyirawe. Mugabo wanjye tujya tubivugana kenshi njyewe Imana ni sobukwe nanjye ni data bukwe. Wow. Yes. Iranaza buri munsi wacu. I know. Pasa wanjye. Akibazo rwose. Umushumba wanjye icunge. Iyo urebye wenda tugana ku musozo n'ikibazo kimwe cyari gisigaye. Ikosa rikomeye. Yego. Icyaha gikomeye. Kiba hagati y'abashakanye. Cyakabaye koko gituma bafata umwanzuro. Turimo tubona ama divorce. Byamaze no kwafekita mu nzu y'Imana. Ibigano tubikora kenshi koko. Nawe wisuzugure wigaye niba uri mu nzu y'Imana witwa ngo urumuyo kozi w'Imana ugafata iya mbere. Divorce. Yego. Urayemera wowe? Ese ubona ari ikihe cyaha gikomeye koko gituma byagera kuri finale ku buryo abandi baza kukugisha inama? Unatusangize niba hari ubwira uti ewana kabisa. Genda usinye ibipapuro. Yego. Nk'aba kansala ubundi mu by'ukuri akazi kacu ntabwo tujya dufatira abantu ibyemezo. Turabaherekeza mu bitekerezo. Tugenda tubabaza ibibazo tubaherekeza mu bitekerezo kugeza ubwo bwabo bifatira umwanzuro. Kirazira kikaziririzwa gufatira umuntu umwanzuro kuko yaza kwitirira ibyamubayeho. Ariko mu by'ukuri tuvuze kuri divorce ntabwo nyemera ndayanga n'Imana irayanga ngira ngo niko Maraki avuga. Imana irayanga iki Imana yanga se nagikunda n'umukobwa w'Imana ntabwo bishoboka ntabwo nyikunda ariko ndagira ngo munyumve neza kuba nyanga ntabwo bibuza kubaho kuba Imana iyanga bibuza kubaho. Abantu bamaze guta ya shusho ndi bukomeze kukubwira umuntu yarebye undi yumva amubonyemo inzoka undabona amubonyemo ikindi kisimba kukica no kukibuza amahoro ibintu biri simple kuko ntabwo akiri kwa kundi. So iyo bimaze rero kugeraho umuntu ashobora kubuzwa ubuzima bwe ntabwo yarakwiye kuguma muri urwo rugo. Nawe n'ibintu biri clear friend. Ntabwo wabwira umugore ngo pfira muri urwo rugo bakwice cyangwa se umugabo ngo pfira muri urwo rugo bakwice. So hari igihe cya separation birashoboka, hari n'igihe biba ngombwa koko bagatandukana ariko si ikintu cyiza, si cyo kwifuzwa, si cyo gushimwa, ni cyo kugawa. Ikimbabaza gusa nuko muri iki gihe hari iraha. Cyo kimbabaza ni ibintu bisa n'ibyavuye muri Amerika muri Canada biraryoshye. Biraryoshye cyane bifite ukuntu bitagayitse ndetse ntabwo ari ibizungu. Ntabwo ari ibizungu burya nabo barashobewe ntabwo babikunda. Byateye abana gukunda kwiyahura mu buryo bworoshye. Byatumye abantu baba bonyine umuntu akagenda agashaka inzu mu ishyamba akayibamo wenyine kubera agahinda. Abantu ntabwo ari byiza nta cyiza kibirimo. Nubishaka uzakora ubutembere ugenda ugeyo rwose ntabwo bishimishije ntabwo biryoshye. Ariko noneho ahangaha ho hateye sinzi mu Rwanda nibo bizi iyindi divorce iteye nayo ubushari. Kumva ko niba uyo afite imodoka akaba afite inzu n'amafaranga uri butagetinge ko muri bugende mukabana ufite gahunda y'uko amezi 6 gusa mukora divorce mugapasura mukagabanamo kabiri. Iyo divorce yo iri targeted watekereje wagambiriye iragatsindwa n'Imana. N'ibindi bya negligence bizana ama divorce cyangwa umuntu yitaye ku rugo rwe n'ugenda nzabona undi bariya bakuzengurutse bakubwira ko uramutse ushenye urwawe bagutwara ntaho bazakujyana. Nibo bambere bazakujyana. Ndagira nkubwire ngo ntaho bazakujyana. Bazakubabariza abana bagutandukanye n'umugabo nibarangiza bakuganireho buri umwe ajya kubwira ati wamfunguriye. Hari na divorce ngo ziri mu rugo aho usanga
umugabo yarafashe icyumba cye n'umugore agafata separation uvuga ngo bakaba mu byumba bibiri bitandukanye, ariko iriya yo muyirinde pe, kuko umuntu yakwica undi n'abana bari mu rwo rugo. reba reka nkwereke ukuntu birimo ihohotera rikomeye. Reba umugabo utararanye n'umugore, urimo urabibona, uhita ubona bahurira muri salo, uhita ubona utwana, uhita ubona iyo shusho, ni ahantu habi biteye ubwoba. Uwiteka Imana dutabare. wakongeraho isengesho, niko mumera abatambyi, niko mumeze. wahita uvuga uti gahunda ni ugusenga. Oya ntacyo rwose. Ariko icyo ngiye kuvuga n'ubundi tugiye gusoza dusenge, ariko ubu wahita utubwira uti ni ugusenga, ariko ubihuza na bwa bujyanama ukora, hanyuma ukongeramo na rya sengesho. Birimo biraduha icyizere ko hari icyo bizatanga muri generasiyo zigiye kubaho. Urabona ko hari icyizere bizatanga ku buryo wenda mu minsi izaza dukomeje izi nama n'ibi biganiro, noneho hari ukuntu habamo change, umuryango ukagenda uhinduka. Bizahinduka hamwe n'Imana, ariko mbasaba ko mufunguke kuko umwe araza undi akanga. Bisa naho twigishijwe kwibamo. Ni ukuvuga ngo ntabwo ngomba gusohora ibyanjye, ndabisohora se uriya wafite icyo nsa namenya se we bimeze gute, mbese buri muntu wese afunze utwe. Wajya kubona yikoreye utwe koko aragiye n'utwe kuko atabashije kugira uwo abwira. Twabuze abajyanama, turasaba Imana ngo iduhe abajyanama mu matorero aho bari biteze ko mubumva, barabibabwira mukabivuga, mukabashyira hanze aho bari biteze ko abashumba muri bubibike, akaza akakubwira. Hari umukozi w'Imana wigeze kunsanga ambwira ibibazo bye, ambwira ibintu byinshi, arambwira ati ndarutse ndamaze, atunye tukushaka, mbese ndabisohoye byose, noneho atunye tukushaka. Hanyuma buracya ndamuhamagara, ndamutumira gukora umurimo w'Imana. Ati ko wantumiye n'ibintu byose nakubwiye, n'amafuti yanjye yose nakubwiye, n'ibintu nakubwiye, aturatinyutse. Ubundi abandi ati narabibabwiye ko ngo yaragura umupagani nyine yaraguye. Ariko ubwo nibikize no gutinda gushaka, reka nanabivuga, gutinda gushaka. Umuntu akaza afite icyo ari kintu gikaza yarutse yavuze, umuntu akaza akavuga ati rwose ati ko numva urumva umukozi w'Imana, noneho urashaka umuntu ubwira utari nk'ubu koko ukigenda nshaka koko ubu kuki koko. Ibyo ni ibintu wagombye kumva umuntu, kumva ako gahinda, kumva uko gutaka kwe, mugatakana ukamugera mukamuhumuriza, kuko ntari yashaka ejo n'ejo bundi. Ariko kumara kubyuva ngo uriya yagiye mu mubiri, yego ko Mana umuntu w'umupasiteri aratinyuka akakaga, noneho agahita avuga ati ubwo akibamo. Ibyo byose rero hari ibintu byinshi byagiye biba bituma abantu bagumamo, kuko Jack ndi umukozi w'Imana, mwumva ndimo kuvuga ibirinde babwiye ko ntagira umwanya wo kurirasa. Ngira agahinda kanjye, ngira ibindiza, ngira ibimbabaza, ngira igihe, kuko uri umuntu, kuko tuye mu isi. Usanze iwanjye nusanga iwanjye nakoropye hose hera, uzamenya ko umunsi narakaye. Iyo arakora nkaririmba indirimbo zose, rimwe na rimwe nkanasoza nibagiwe ibyari byandakaje. Ariko abantu nyine baba bafite udusi twabo. Kukubwira rero weakness yanjye ntibirakavuga ko ujugunye. Petero yagize weakness nyinshi cyane, Yesu arazibona arazimenya, ariko arenza amaso arambwira ati zakubakaho. Yose twari dukwiye kugira mu maso arenze ibyo tubona, tukareba hamwe. Amen. Igihugu tujyamo nta mibabaro ibayo, nta mfubyi zibayo, nta pfakazi babayo, nta bibazo bibayo, nta divorce ibayo, ni umunezero gusa. Kuganira na Pastor Jack biraryoshye, kuko hari abantu bifunze ubona bakomeye. Nigeze kubaho narasiritse, udashobora kubona mwenyura mvuga, ariko aho naje guturikira biri hanze nyine. Uri umusore wirwanyaho, nta ruhungu dushyiraho. So kuganira nawe biraryoshye, araseka, aramwenyura, bigaragara ko n'inama ayijya neza nk'uko bikwiriye. Imana iguhe umugisha. Amen. Dadi Imana imuhe umugisha cyane, famiye Imana ibahe umugisha cyane, abahungu bazabahungu bakomeye bameze neza, urabibona cyane. Agiye kudusabira umugisha. Ndashimira mwe mwabonye iyi video, Imana ibahe umugisha. Niba iki kiganiro gikunze,
nukuri tanga umusanzu wawe ugisangiza abandi nukuri wikireba wenyine ngo birarangiye kora like ugisangiza abandi iyi si y'ikoranabuhanga twamenye ko shitani yicamo yangiza abantu mu bwonko ibi mubona byose biri gusenya abantu birwa kuri YouTube ngo bari kwiga kandi ibyo biga atari ukuri ibyakabaye bigira umumaro ntibabyige so bivuze ngo niba rero uyu murongo natwe tuwufashe kugira ngo tuwukoreshe turebe ko hari abo turokora kuko buriya ibintu mubamo kenshi uzarebe na YouTube kuryo uyifungura ibintu ureba kenshi bari kuri commanding ibintu bisa na bya bindi content bijyanye niba bakunda kuguha noneho buri munsi rero niba ibi biganiro byenyura ugafata bya bindi bita byo guseka gusa ariko bidafite icyo bikungura uri mu buyobe ariko ndagufasha kugira ngo n'ibingibo birebe so Imana ibamugisha mwakoze cyane mukore subscribe nukuri ko Imana ukore subscribe kuko birumvikana niba yakunze akore subscribe kugira ngo utaha azabone ikindi kiganiro ushiremo igitekerezo comment hanyuma ukore like ni ngombwa share rero ni turi nabeza ariko murabona ariko dutegiye useka neza urakantu nakamwumvugaho ugira akantu uribona sigaho ngaho hepfo uribaza aha hanyuma birumvikana ko uyu muhate atari ubusa sibyo niyo mpamvu urusengero twicayemo ituro rikomeye ugiye gutanga urebye iyi video ni share urabutanze ituro rikomeye nge nari kuzo Emi nari kumwe na Mami Jackie agiye kudusabira umugisha hanyuma tugane ku musozo w'ikiganiro cy'umunsi. Mana yacu turagushimira kubw'ikiganiro turakwinginze uzacyumva wese igihe cyose azacyumvira kubaho kwawe mwuka wera mujyanama mwiza uturuta twese ukore ku mutima ukore ku matwi ukore ku maso uzane ubushake bwawe ku mutima wa buri muntu turahembura turaguhemburwa k'umuryango turaguhemburwa kw'abana turaguhuzwa kw'ingo turaguhura kw'abashakanye turasengera urubyiruko gutinyuka no kubaho ubuzima bwabo ndetse no kwinjira mu cyerekezo cy'icyo wateguriye umuryango uyu muryango tuwesheje umugisha uri mu itoro tuwesheje umugisha uri mu gihugu tuwesheje umugisha aho umuntu ari wenyine tumuhesheje umugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen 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 Imana ibamugisha mwakoze cyane.